Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muri aya masaha y'umwanya tubageza amakuru akaba ari amakuru kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa kane Madame Jeannette Kagame yasabye abakiri bato kwirinda icyabahungabanyiriza ubwenge kuko ariyo ntwari ikomeye bafite. Naho mu karere ka Musanze abaturage bashwanye n'umushoferi bamena ikirahure cy'imodoka yari atwaye ni nyuma yaho yari agonze urutsinga rujyana amashanyarazi mu rugo rw'umuturage. Hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko muri Mali imirwano yongeye kubura hagati y'ingabo z'icyo gihugu n'abarwanyi bibumbiye mu mutwe wa CMA uyu utavuga rumwe n'ubutegetsi ukaba utangaza ko hari ibice bamaze kwigarurira mu majyaruguru ya Mali. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Yves iradukunda ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi ko aya makuru hari kunywa live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda. Dutangira n'amakuru twabateguriye nyakubahwa Madame Jeannette Kagame yasabye abakiri bato kwirinda icyabahungabanyiriza ubwenge kuko ariyo ntwari ikomeye bafite. Ibi yabisabye abana babarirwa muri 750 bafashwa mu myigire yabo n'umuryango Imbuto Foundation kuri uyu wa kane tariki ya 14 Nzeri ubwo yasozaga ihuriro rya 13 ry'imbuto zitoshye bahurijwemo guhera ku cyumweru tariki ya 10 Nzeri umwaka wa 2023. Yagize ati intwaro mufite iruta izindi n'ubwenge bwanyu rero mwirinde icyahungabanya ubwenge bwanyu icyo ari cyo cyose muharanire gushaka icyabuhuza harimo siporo, gusoma, guhanga udushya, ibikorwa by'imyidagaduro ndetse n'ibindi. Yabasabye no kwitandukanya n'imyitwarire idahwitse birinda inzoga. Agira ati bitura bivuga dukomeje mwirinda inzoga n'ibindi biyobyabwenge kuko birica tuvuga kunywa less ariko uwabishobora ntabwo yazinywa na busa. Yaboneyeho gusaba bahura n'ibibazo gushaka babibafashamo aho kwiyahuza ibiyobyabwenge. Agira ati niba hari ikitagenda neza cyangwa uwo mutumvikanye wibyihererana cyangwa ngo bikemuze ibitagufitiye umumaro nk'ibiyobyabwenge cyangwa ibindi bikwangiza ahubwo shaka uwo wizeye wagutega amatwi ubimuganirize. Madame Jeannette Kagame yanibukije urubyiruko ko rwagize amahirwe yo kumenya uko ikoranabuhanga ryifashishwa ariko ko rukwiye kugira amahitamo meza ariyo yarurinda kugwa mu bwambuzi, ubucuruzi bw'abantu n'ibindi bikorwa bibi cyangwa ingeso mbi abana bato bashobora guhura nazo. Yanabwiye imbuto zitoshye ko mu rwego rwo kwitoza kurangwa n'imico ikwiriye buri wese yahitamo indangagaciro zirindwi yajya akurikiza buri yose akayiharira umunsi wayo mu cyumweru. Muyandi makuru twabateguye katuyakomeze mu ntara y'Amajyaruguru mu kagari kagaruka ni mu murenge wa Musanze mu karere ka Musanze abaturage bashwanye n'umushoferi bakamena ibirahure by'imodoka yaratwaye nyuma yaho yaragunze urutsinga rujyana umuriro w'amashanyarazi ku rugo rw'umuturage. Ni mu gihe kandi ubuyobozi bwa kagari bwo bwaje bukareba ibibereye aha ndetse bukahita busaba aba baturage bari bamenye ikirahure kucishyura. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze Gaston Irembere. Wowe ushimaze kuyifotora ukavuga ngo tubatsirira rutsinga nyuma yaho kugenda abaturage abakorwanye n'abaturage. N'ubushyamirane bwatangiye ubwo umushoferi w'imodoka yo mu bwoko bwa fuso yari atwaye inka zijyanye mu ntara y'Iburasirazuba maze ageze mu kagari kagaruka umurenge wa Musanze w'akarere ka Musanze. Iyi modoka yari atwaye iza kugonga urutsinga rujyana amashanyarazi mu rugo rw'umuturage. Ibi ngo byatumye hatangira amakimbirane akomeye ndetse no kutumvikana hagati y'uyu mushoferi wari utwaye imodoka ndetse n'abaturage bo muri aka gace bigeza n'ubwo batangira kurwana inkundura ari nako abaturage bamwe bateragura mu y'imodoka bamenagura ikirahuri cyayo. Bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuze ko byatangiye kugeza habaye ubwo bushyamirane ndetse n'imirwano ikaze. Uriya mushoferi azanye imodoka hano ibiceri runutsinga rw'uyu muturage. Uriya muturage amubwiye ati noneho urundi rutsinga runkoreshereza. Uriya mushoferi avuga ati ngo kiretse unako yabakore kuri rege ngo bari bo bagira bari bo babikoresha ngo nta mafaranga arabaha. Noneho igihe babanje kubyumvikana uriya muhungu amaze gufotora purake y'imodoka uyu muhungu nawe ariruka ahita yirukansa imodoka ati ntabyo ngikoresheje. Mu kwirukansa basigarana umutandi boye uriya mushoferi asiga imodoka iri hirya ahita agarukana umuhoro agwa ku mushumba wa Murinda ngo aje gutema abantu bafashe uwo mutandu boye. Abaturage rero bahari bari bahari bose baritabara bati ntago aruteje induru tukiri hano. Imodoka kuyitera amabuye uriya mugabo ni wuje
azanye umuhoro ngaje kudutema uyu mushoferi jana nica hari mu mbuga ndi gukora imitaka noneho mu gihe mbonye imodoka ihagaze hariya ubwo mba ndahagurutse ku ntebe ndi gukora imitaka none mba darebye mba n'urusinga rurukunagana mbonye rurukunagana bati imodoka iciye urutsinga noneho umushoferi aravuga ngo ngo ntarusinga nshije abarashitu imodoka ishatse kugonga abantu ishatse kugonga abantu barihinda noneho abantu bigiyeyo uyu mushoferi imodoka arayirukisha ayirukishije abaturage bati ntabwo uragenda udakoresheje uru rutsinga n'abanyuraga hano barazikoreshaga noneho uyu mushoferi ati nje ndabice ndabice abava umushoferi abavanye umuhoro mu ntuza mutandi woyiwe abavanye umuhoro mu ntuza mu modoka ahinda babandi b'abaturage bariruka birutse ubwo nibwo bitabaraga basutubuye mu muhanda barayitega ubwo nibwo intambara yabaga ari kwirukisha imodoka ayivanya urutsinga rwacitse twaganiriye kandi n'umushoferi wari utwaye iyi modoka maze avuga ko kubera uburebure bw'imodoka yari atwaye yahitanye urutsinga rujyana amashanyarazi mu rugo rw'umuturage maze ngo abaturage bo muri aka gace batangira kumwataka gusa ngo ibyo bakoze ntibyari bikwiye ahavuga ko bamuhohoteye njye mvuye gupakira nka ruguru ndamanuka bitewe n'uko mfite karisori mba nkojeje ku rutsinga igiye kuri koteri biracitse itsinga icitse mpita mpagarara mpagaze nsanga mu modoka harimo amabuye ndavuga ati mwitonde nkoremo amabuye ndahamagara ababishinzwe bayipfundike ati nindura bishura ati ngenda bishura uretse n'itsinga n'amapoto barayagonga cyangwa se n'amatsinga yandi ehwan ngiye kubona mbonura mugabo amanutse n'umuhoro anyirukaho niwe nyiritse nyimutsinga oya nyirimatsinga ni umukecuru umukecuru n'abahungu be banyirutseho njya mu modoka ngiye mu modoka mbahunze ngiye kubona mbona bateye ikira inuza ibuye mu kirahuri gita kimeneka mvuyemo mu modoka mbonura mugabaje ariko nyirukaho n'umuhoro imodoka ndahita nanjye ndirukanyizwa n'amaguru mbifashe nk'urugomo banterekeye urugomo mu buhe buryo uburyo banterekeye mu rugomo kubona wagonga itsinga abantu b'abaturage bakaza ngo baje ngo kugukubita ngo ugonze ngo itsinga urifuza iki rero icyo nifuza ni uko leta yaza ubutabera bukaturenganura ibukareba akarengane mpuye nako ubuyobozi bw'akagari kagaruka ibi byabereyemo bwavuze ko ikibazo bwakimenye maze bukinjiramo bugerageza kumvikanisha impande zombi birangira impande zombi zumvikanye hanyuma bamenye ikirahuri cy'imodoka bemera kukiriha maze bacibwa amafaranga 55,000 ikibazo kirakemuka nk'uko bisobanurwa na zirimo abagabo Alphonse umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari kagaruka habayeho umwanya wo kubahuza nyiri urutsinga waravuga ati kugeza ubu nkurikije ikibazo cyabaye iby'urutsinga ngewe nta nubwo ikibirebaho cyane ahubwo uburemere mbuhaye ibyaha ibyabaye cyangwa ibyaha byabonetse nemera kugirwa inama biza kuvamo ko nyiri imodoka asaba uburishi bw'ikirahuri cye cyamenetse hanyuma uyu muturage arakishyura ashyiraho n'amafaranga kuba cyashyizwe muri iyo modoka bityo habaye kwishyura ibihumbi bavuze ko ari 55,000 umuturage arabitanga na wa wundi nyakwiriye ikosa ryo gutangira ngo bace urutsinga nyabaca make ikibazo cyo ashingiye ku byabaye uyu muyobozi yagiriye inama abaturage ko mu gihe havutse ikibazo atari ngombwa guhangana cyangwa se gushoza intambara ahubwo ko bajya biyambaza ubuyobozi kugira ngo bafashe kubikemura Gaston Nirembere BTN TV nk'uko bisanzwe makuru tuba twabateguye tubagezaho bimwe mu byanze uyu munsi mu mateka none ku wa kane turi ku itariki ya 14 nzeri umwaka 2023 ni umunsi wa 258 iminsi igize umwaka bivuze ko buri minsi 107 uyu mwaka ukagera ku musozo reka turebere hamwe mwe mu byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya 14 nzeri umwaka 1991 nibwo uwitwa William McKinley wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kwicwa arashwe tariki ya 6 nzeri yaje gusimburwa na Theodore Roosevelt kuri iyi tariki ya 14 nzeri umwaka 1917 nibwo ku mugaragaro Uburusiya bwatangaje ko bubaye Repubulika tariki ya 14 nzeri umwaka 1923 nibwo Miguel Primo de Rivera yabaye umunyagitugu uyoboye igihugu cya Espagne tariki ya 14 nzeri umwaka 1960 nibwo hashinzwe umuryango w'ibihugu bicukura bakanacuruza peteroli uyuzwi cyane nka OPEC
kuri iyi tariki kandi mu mwaka w'1975 nibwo umunyamerika wa mbere yashyizwe ku rutonde rw'abatagatifu uyu ni uwitwa Elizabeth Ann Seton washyizwe mu gitabo na Papa Paulo wa gatandatu tariki ya 14 nzeri umwaka w'1982 nibwo Bashir Gernayer perezida wa mbere wari watoye n'abaturage muri Lebanon yishwe na bombe yatewe i Beirut mu murwa mukuru w'icyo gihugu na utariki ya 14 nzeri umwaka w'1984 nibwo umuntu wa mbere yabashije kuguruka iruhande rw'inyanja ya Atlantique muri baronini zitembera mu kirere naho ku itariki ya 14 nzeri umwaka w'1994 bitewe n'imyigaragambyo ikomeye hasubitswe amarushanwa y'umukino wa baseball ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaba yaritwaga de 1994-1995 Major League Baseball dore ko imyigaragambyo yamaze igihe kigera ku minsi 242. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tubakomeze hano mu mujyi wa Kigali abamwe baturage batuye mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo bavuga ko hari urubyiruko ruri kubatega rukabambura ibyabo cyangwa se rukana n'abakomeretsa reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze Jeremie Iradukunda. Ibi bisambo bigaragara mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Murama mu mudugudu wa Binunga abaturage bavuga ko babangamiwe n'ibi bijura kuko bibatega mu masaha y'ijoro bakabambura utwabo ndetse bakanasiga babakomerekeje nk'uko aba baturage babigarutse ubwo bahuraga n'itangazamakuru rya BTN TV. Nta kundi n'ese ubu ngubu hamaze gupfa abantu bangana iki twaratuje ubu ngubu umuntu z'ubwenge aragenda akiryamiriwe nta n'umuntu rwose umuntu akizera muri karitsiye ariko reba wenda nk'inyera gutabaraza muri no karitsiye bagaturuka nko hirya iriya abandi bakajya hirya iriya hano hagasigaramo hagati urumva nimba abashinzwe umutekano nimba bari bagiye hariya hirya aho twita mu bigutiya ikibazo cy'ubujura kirahari kuko hari nk'igihe ubutashye nko mu saa tatu wagera ahantu hatari amashanyarazi ugahura n'abantu bakagutera kaci ufite telefoni bakayikwaka waba wambaye udukweto twiza bakatukwambura wabasha kumenya uwo ari we kuko ibyo byose bikorwa n'ijoro ntago babishimishije umuntu ese uzagenda uvuye kwipagasiriza abakwambure uzishima gute oya rwose nkamwe nk'abayobozi mukomba kutugira ubuvugizi tukara ko natwe twagira ikintu twageraho iryo ni ishari rwose babagirira nk'umuntu hoya nange ibyo bintu njya mbyumva ko nange mu minsi yashije naratambutse hano kuko nkora hari aha kujya nari nashye bwije ngiye ko namubona muye n'abantu b'abapapa n'umusore umwe mbona batangiye kuza bansatira bakambwira ati vuyeho ukora iki mwadese nkuye iki muri kumbaza ko muri mwebwe na mugabo wanjye n'umwe urimo muri kumbaje iki abandi tabwa ngumva ngo afite agatelefoni k'amafuti ngo ni mu mwihore ngo ngo nta kintu yatugezaho ariko ahangaha habi bisambo rwose ngo gatangira itariki ya mbere akageza ku 30 yirirwa mu kabari arara mu kabari utamubona ajya ku kazi nk'abandi utamubona afite igitiyo cyangwa ipiki utamubona afite isuka ngo yagiye guhinga ahubwo akirirwa mu kabari akara mu kabari indaya niko ruri kumwe rero ukumva ngo umuntu bamutuje bamutegeye mu nzira baramutuje undi ukumva ngo bamuteze bamutemaguye bakomeza bifuza ko ngo hacungwa umutekano muri aka gace kuko iyo bigeze mu masaha ya nijoro ngo nta n'umunyerondo n'umwe wabona muri iyi santere twasaba nka leta kuriya bajyaga bafata patrouille y'abapolisi ni ukugira ubundi ubwongo bwo keretse bandi bagiye bafata buri mupolisi abapolisi nk'icumi bakabashyira mu gakaritsiye kamwe abandi mu gakaritsiye kamwe ubwo wenda twapfa kugira umutekano muri iyi karitsiye yacu ubwo icyo dukeneye ni uburinzi buhagije ni uko badufasha nyine bakatwongerera umutekano hano mu ntama amasaha yose y'ijoro ya mwadukora ubuvugizi bwose bakongera umutekano kugira ngo umuntu ajye agenda nta kibazo afite ibi bisamba kenshi ngo biba biri muri iyi santere izwi nko mu nama ndetse no mu bigutiya ari nabyo byatumye twifuza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Murama dame w'amahoro Liliane gusa tubwira ko ari mu rusaku ngo naza kuvayo nyuma y'iminota 30 aza kutuvugisha kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru nta kintu na kimwe yari yakadutangarije ibi byatumye tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya bwana havuguziga sherire inshuro zose twahamagaye telefone ye
yayicagamo ariko ntayifate. Gusa mu gihe ubuyobozi buzagira icyo butangaza kuri iki kibazo, iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Abaturage banavuga ko kandi muri aka gace akomeza kugenda hagaragara impfu zidasobanutse, bagashyira mu majwi ibi bisambuka ari byo bishobore kuba byica aba banyakwigendera. Ariho abo baturage basaba ubuyobozi kuba bashyiramo imbaraga ibi bisambo bakaba babica muri aka gace. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BT ni TV mu mujyi wa Kigali. Dusoreje amakuru twe twateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimiye Yves ari ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekeye gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye, bitaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba. Ntimuze gucekwa, mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Ndabakunda.